ndetse nabo dufatanyije runo rugo ari bushema na rwino nabo barakwakira kandi bakwakira neza. Mu by'ukuri pe wambereye n'umwana mwiza, wambere umumararungu, nta rungu nagize, mfasha n'uturimo twano mu rugo, urebye nta kibazo. Gusa Claire ndagira nkubwire, umunsi uzumva watangiye kugira amarangamutima, none arahita amarangamutima cyangwa ibyiyumviro bidasanzwe, kumva ko wowe na Rwema mwajyana umubano udasanzwe, mu by'ukuri uzahita uzinga ibyaho witahire, kuko icyo gihe uzaba ubaye umwanzi wanjye pe. Hanyuma mama nkeneye ko hari akazi gafasha gukora. Kajyanye n'iki? Hari inyandiko dukeneye gutunganya zirebana n'akazi kose gaherutse gukorwa, tukanakusanya raporo z'uko kwezi kose gushize kugira ngo bashyikirize umuyobozi mukuru. Kuki ari njye bibwiza? Aya, ibyo biri muri bimwe ndinagomba gusigira ubwo mwaherekanya ku bubasha, kandi ndumva yarabigusigiye. Ikindi kandi bimwe mu nshingano zawe biri mu masezerano wasinye ubwo wazaga gutangira akazi. Sinzi wakongera ukanyuzamo amaso muri konca ukongera ukareba inshingano zawe. Ntacyo Claire, ni urukumbuzi tunanifitiye umugabo wanjye. Shaberius, kuri igishwi urukumbuzi rwatumurira? Ariko ni byiza, abagabo bakunda abantu barira, abagore bakumbura bakarira, bituma erega na gahunda zigenda neza. Noneho mutaye mu nzu ko kuraje, uje kurira hano? Ibi iki se? Ndakumva ndetse nahita ninjira. Ariko n'ubundi nibyo byakabaye umuco. Akora tukana basi. Mama rero warambwiye ngo nta kinyabupfura afite, n'umuhungu warambwiye ngo namucungire. Ariko ibyo bintu ntabyo mvuze Maya. Rwema ngira ngo nkusanyirize raporo z'akazi ukora zose, ariko ntiwigore, umuririze umwaka umwe gusa. Raporo zose z'akazi nkora? Nta kirarane cya raporo mfite, ariko raporo zose narazitanze. Ntabwo uri ikoze nawe ngewe. Ri, umva gira bihinduke umbwire tuvugane turebe. Bimeze gute? Ushaka gutaha? Watahamo n'ikiza biri kubera icyo ushaka gutaha. Peri, uguri mu biki? Usigaye urara ukungura? Ibyo bintu urimo rwose babyita ubukunguzi. Kurara urira nijoro
sinze hari menya nkeneye gushaka abantu bakuru ngisha inama. Shema, ibi ni murangurira njyewe umwana w'umunacyo mfite nakwitura. Gusa Imana yonyine umwijuru izakumpemba pe. Ushobora kumpa amahoro se ukandeka nkisinzirira ko n'ubundi uyu munsi ari muri weekend. Ikindi kandi avuye no kuri tera naniwe. Ok, nta kibazo. Kamure kujya musinzira. Uri mu cyumba cyanjye? Mbwira Beri, ufite iki kibazo bigenze gute? Nacyo njyenyine ku mpamvu ubuhungiro nkaba ndi mu cyumba cyawe nta kindi. Shema se murongeye murashwanye? Ubwo urampa ubuhungiro ntabwo uri bumpe. Ariko urumva Shema aramutse agusanze mu cyumba cyanjye ntabwo byamushimisha kandi nawe ntabwo byakugwa amahoro. Hanyuma se ndangaho kuko nsetse? Urabona amagaza ahangaha nsetse rwe? Nyine okay. Murumuna agiye kunsaza niba ashaka ngo mfate imyenda nishyire ku mutwe niruke ntabwo mbizi. Ubwo no mu buhungiro. Urandika ninjire cyangwa ntabwo ndeka ubundi. Mbere ariko kuba uri mu cyumba cyanjye ni ikibazo. Urandika ninjire. Uranshakiye iki kuri Ishema? Ntabwo ari Ishema rwe, ni njye Claire. Claire, bite se? Waramutse. Mbabarira ntabwo nari nzi ko ari wowe. Nta kibazo pe. Mbese Ishema ufite ikibazo kuko nubwo wamurakariye? Ubu ntacyo pe, nta kibazo dufitanye rwose. Ngo nimuze ku meza rero namaze gutunganya breakfast. Ndabibona. Wakoze. Wakoze neza cyane. Gusa uranyihangana ntabwo nduze ku meza aka kanya. Cyane ko uyu munsi ni weekend nta kinyirukansa. Ndaza ariko nyine ntabwo aka kanya ntabwo. Wa mugana n'impamvu yo kuzinduka cyane cyangwa ngo wihute. Turaza kuza. Sawa rero, sibyo? Nta kibazo rwe. Kandi wakoze. Nta kibazo.
Karen. Umeze neza se? Yego. Kora dukize. Ndakwemeje. Okay. Umeze neza se? Okay. Kora kandi ndabona ari keza. Hanyuma se kere. Shema ntabwo arabyuka. Oya, nawe nabonye kandi nakumenya no kuva kare. Ibiki se rwe? Kare. Shema. Narimvuye kureba ko Shema yabyutse kugira ngo dushwane. Gusa nsanze atarabyuka. Akorwe. Ubu nibwira ko Shema ibyo arimo yitaye kubishima abababara cyangwa se abakora amakosa. Shema ntabwo ari ibyo ngibyo arimo arareba ubu ngubu. Shema icyo akeneye ni umwana. Ibyo byose mwakora nimushaka mumarane, icyo akeneye ni umwana rwose. Ariko aho ntimugira ngo umwana ni ikintu umuntu avuga ngo baho agahita baho. Mugira ngo gutwara inda ni ibintu umuntu aza akavuga ngo gira uko twita, n'undi agahita twita gutyo. Ese biri wenda aho wenda ibyo wansabye uretse ko ngo ngutere inda nyine, uretse ko bidashoboka bitazanigera bibaho, ubwo biramutse binabaye nkagira gutya tukaryamana uhita utwita byo sinabizira, ubwo ahubwo ntibyaba ari umurimo. Ntabwo ibyo ari ibintu, ntabwo ari ibintu umuntu atekereza ngo bibiho bigahita bibaho gutyo. Perezida reka dukwiye njyewe uri kumbwira gutyo rero ugasa nk'aho ibintu byose urimo urabinshyiraho. Ni ukuri ko Imana nta kindi kintu mushakaho, ntunanyumve nabi cyangwa ufate nabi. Nkeneye amahoro mu rugo rwanjye, nkeneye kubaka. Icyo Shema akeneye aka kanya ni ukunyumva ntwite. Gusa ndabigenza nte, ndabikora gute? Ikibazo rero wenda ubwo nari nzi ko tugiye no kuba tugumanyeho gato tukaganira, ariko ni bya bindi nabyo ntazi uko umuntu yabyita. Ntabwo bigiye gukunda kuko umukozi mushya bazanye ku kazi wasimbuye Teta yampaye mesaje ambwira ko nkeneye ku kazi byihutirwa. Ubu ngomba kugenda, ngiye kujya mu kazi. Bivuze ko ujya kunsigara na njyenyine? Ese ubuntu nunda mu wandi. Ni ukuri ntabwo nifuza kongera kugira ahantu mpurira na Shema ubu ngubu mu gihe ntaratwite. Ese ubuntu nunda mwifata wowe? Ntashaka kumbona, ntashaka kunyumva, nanjye ubwo nge mfite ubwoba bwo kumujya mu maso. Gusa icyo nkora noneho. Mbese ntabwo byakunda ko twajya no ku kazi wanyu? Kuko n'ubundi nzi ko mudakora muri weekend, nta kuntu twajyanayo basi nkaba nicaye nkagutegereza tukaza kugarukana.
Sariko si mwe muri urugo ngenyine. Muri ukende nyine no ntabwo dukora n'uwo n'ibyo ngibyo byo umukozi umbwira ngo cyane kaze ariko se bereze ko kukwere. Shema, uri ikigoryi urwaye mu mutwe w'umusazi w'igiki. Ariko hari waba wasinze, uba wasinze wagiye gushaka amazi ukabanza izo nzoga zikakugabanukamo. Cyangwa se niba wanawuzwa ukajya kwivuza. Ubona ukuntu uba unyigabije. Umugabo nyabacyo ushobora ngo mwigabije. Ubona ukuntu unyigabize untuka nta n'isoni. Ariko shema, uri umugabo nyabacyo ushobora gutinyuka ugafata umugore ukamuza ku nkeke, umugore akabyuka mu gicuku akagusiga mu buriri akagenda atamaze ibitotsi ntuzagi, usiga uryamye uti ndi umugabo narashatse. Uri umugabo nyabacyo kwere. Ariko shema, Belize ni umugore wawe, ni umukozi wawe, ni umuntu watoraguye, n'ushinzwe kujya kujyana ibishingwe mu modoka ni iki? Kumva ari umugore wanjye se nyine, hari ubwo ari umugore wawe. Ese shema, waba warigeze utekereza ingaruka zishobora kukubaho igihe ukomeje kumuhoza ku nkeke umubwira ngo twitabyara nkaho wenda hari ahantu mwagiye muzirika umwana, none urimo uramutuma kujya kumuziturayo amuzana mukuzana uti akira bimwe twaziritse? Waba uzi ko ushobora kumuhoza ku nkeke nk'iyo umuhozaho akaba yagira gutya akagucira akagenda akaryamana n'undi mugabo runaka kugira ngo arebe ko yatwara imbeho rumusa, wanze no kumutera kuko umugore ntabwo ari we witerera, akazakuzanira umwana utabyaye ukamurera? Iyo ni ingaruka ya mbere, usibye kuba warera umwana utabyaye, bimwe mu byo uri kwikorera. Najya gusambana akaguca inyuma, birashoboka ko ashobora no kwandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina azazikuzanira nawe. Muzirware mupfe, muveho umuryango wanyu usenyuke uzime ugende biturutse ku mafuti yawe n'amanjwe yawe. Shema agiye kunsaza ahubwo kurusha uko ari bugusaze. Arega rwe, wikwirushya mu mutwe. Shema atandukanye njye n'umugabo nashatse. Shema yarahindutse pe. So ngiye njye kujya ku kazi. Ngiye kwita buriya mugore wampamagaye, ntabwo naba mfite ibibazo hano ngo ntongere neza n'ibindi ku kazi n'ikindi. Ndabyumva, gusa nyine n'ikibazo kwa
njye shema nsigena na mutinya no kuribana no nsigaye mbitinya muzashidukana no mubise ndi kwibaza n'ugenda aho ndi busigare beri homura ntabwo azagukubita icyo ngicyo cyo ntabwo yagikora nta nubwo yagitinyuka sibyo ndabizi neza ntabwo azagukora ntabwo ushaka kurambura akaboko ke ngo agukubite sibyo ariko rwo ubona uvuga gutyo ko ni murumuna wanamuvugira sibyo ngenda bikubwira nk'umugore w'abantu Shema mbona uyu munsi atandukanye na Shema nabanye nawe kuva ku munsi wa mbere. Shema arankabukira akambwira nabi nigeze mbona kuva nabo. None se niwe waheruka katankubita. Okay. Ntabwo ari gukubita mbere, ntabwo ari gukubita. Ntabwo azabikora, ntabwo azakora ikosa ryo kugukubita. Basi, reka nkwereke icyo ukora, sibyo? Niba wumva ufite ubwoba wenda bwo kugumana nawe igihe ntari hano, kandi nyine bikaba bidashoboka ko nanjye nguma, sibyo? Guma hano mu cyumba cyanjye wiryamire usigara uryamye ninza kuza uba ari gusohoka cyangwa se wenda nanone kugira ngo hataza kubaho ikibazo akaba yadushinja andi makosa kugira nyine tudateza ikibazo kiruta igihe icyo dufite aka kanya ushobora kuba urimo hano akaza kutugerekera akaba yadushinja wenda ko hari ikintu twakoze nabwo bikaba ikibazo kirutaho sibyo wagira wasohoka ugasigarana na Claire kubera ko Claire arahari kandi ntabwo Shema yatinyuka kugukoraho Claire arahari nta nubwo okay usibye no kugukoraho ntabwo yakubwira nabi Claire arahari sibyo niko sukunsekeje hanyuma se ejo musuhuza njugunya nari ndi kumwe nandira ngo nari ndi kumwe na Claire gusa nyine wa mugana wo kugira ngo aze kungerekaho ko nanasambanye nta nibyo nakoze cyaro tukokanansanga no muri sara kuba yanankubitiramo nta kibazo ntabwo uzi gukubita imbere humura nta kintu uri gutwara sibyo urabura buri kumwe na Kerere ariko ntabwo ari bugeraho sibyo ntabwo ari bugeraho waza gushaka kugukubita sibyo Peri kandi ihangane Peri none se nkora iki nkumwe niyo ngana se ndakora iki nta kindi nakora niyo mpamvu urengejeho iminota 30 kuri gahunda twari twahanye iyo nayo ni defo mu kazi murambabarira nyine nagize ibibazo byatumye ngerererwa ariko ntabwo ariko nabishakaga ugiye se kutabimwemera nante stress nyinshi zo mu rugo bituma nyine byanciyeho kubera stress ariko ibaze kwica akazi ngo ni stress se Maya nubwo muntonganya muribuka ko uyu munsi turi muri weekend atari umunsi wo gukora umva rwanda narakubwiye ngo ninza yamubwira ngo ukore ikintu n'iki icyo nshaka cyose ntukajya uburana nanjye ko ntabwo mba nkeneye guharira nawe muri make urashaka ko nkuba nk'ikigoryi bugoryi tu wambwira ikintu nkahita ngikora nanjye ubwanjye nabanje gutekereza ngo umenye ngo kiraboneye cyangwa ntikiboneye ibyo by'ubugoryi niwo byibwirwe kandi mu byo tuzakorana nabyo gutukana birimo kandi niba unanabishaka isebe yanjye iri hano ku kazi uzagenda uyirebemo nta burambe mfite mu gutukana ubwo kuzonga abantu ubwo urabufite se bwanditsemo muri seve watanze rwe reka tureke guta umwanya kingura nkubwire icyo nagushakiraga ntabwo byakunda kubimbwirira hano se nkinjira muri biro nzi icyo ngiye gukoramo kanzu ukambwira ati naguhamagariye iki then nkinjira nzi ngo ngiye gukora iki icyo nashakaga ni ukuza kandi waje ndagufite uburu wanjye ndagukoresha icyo nshaka cyose sinzi wenda niba ari imvugo itari yo mukoresheje cyangwa wenda ibyo muvuze ari byo mwari mugiye kuvuga ariko ntabwo ndi uwawe nta nubwo uri bunkoreshe icyo ushaka cyose urambwira ikintu numve ko ari ngombwa ko ngikora kandi numve ko ngishoboye numve ko kiboneye andi
ninsanga ki ntemeranya nacyo I promise you nacyo ndi bukore. Yeah. Turabireba nacyo. Ngafungura. Open.